Bro, I'm just going to ha. Sibyo. Bro, I'm going to get a bike. Why not you have to go for a ride? Bro, I'm just going to get a bike. I'm going to take a nickel. I'm going to get a choice. Bro, not umusozi wawe muruka ushyira ahandi umusozi nawe imuna hawujyana ahandi nkawukora mu gice cyaho nkawujyana ahandi je nta ahantu buriya ako papa nuko papa nawe neza byaba gutekinika arabizi byaba iri gari narifata nka riteruza agahera dragon ubu wabikora ngo nguki je ni ibintu nkwibwiriye ni ibintu nzi neza kandi numva kubwira uzabibona ngenza yo kureka umunsi umwe ubu se nk'ikintu cyanye meza ko wakora ibyo bintu ni igiki n'iki bitakwemeza iki nsa ukwemeza je nankurugero reba nkuko bamba mbona mu rugo menda kubona nka nemere gushaho mu fata ariko batagira ikintu bambwiye n'icyo kintu ukitekereza hehe ibyo ni uburara ni ibintu bigaragaza ansi uburara mutamugaragaza ko bigaragaza ko twebwe nta kintu tudashoboye je ko nkubwire buriya mfite n'ubushobozi bwo kurema umuntu je kandi se ibintu byo kubeshya nakurema nkakurema ahura beshya ahubwo reka nkubwire gutereka imisatsi karenda hibucya ni ukuta amashuri mukanga kwiga mukanarana nicyo gituma mu mwitabi ahubwo inama nakugira nuko wahogosha ugasubira no ku ishuri mbuka nkubwire nge uzabyibonera njye ndakwibwire ngo ibintu ndi kukubwira uzabibona ariko mbona ibiki twese reka nikubyo ndi kukubwira utari kubyeye je ndi kukubwira uzabibona nahandi aho ye nago ne cyabyibona nago byakunda Salama basaza. Nimeze bitse. Amakuru ni meza rwose. None se mwana, hari inkuru narimbazaniye. Yihe se mana. Hano ruguru rero hari umuhara ahantu bateze igisasu. Barashaka umuntu professionnel wabyize wabigize umunyamwuga. Kandi harimo ifungo rifatika. Ntimwandangira umuntu ufite ubushobozi, ufite n'uburambe wagitegura icyo gisasu. Ko tutamubonara. Sigaho. Nje umva yewe umva. Jewe aho kazi ukanze nkwemeze subwo ngo ntacyo nashobora cyae tugire nkwereke nyamara ndakubona upfa wa muhungu wacyo wagira ko kwirarira nakwize ko nako nge nabaye technicien sawa nacyo aha nihe ahubwo mwana nihe kutekumubwira noneho rero sasa nihe bamenye ko none ahubwo ngewe nubundi aho twahereye kare nanabakereje pe nabatinjije kuko ngiye ndabona ikirakamwe gwe muri kuri gahunda guhita mugenda nge ndi umva niko kuzimya bosh twagiye ahubwo nge harahandi hantu rero ngiye nari ngiye kujya ahubwo ngiye reka mbarangire noneho nikozeyo nta kibazo hari ya ruguru murahita muhabona nta kibazo aho hani hari abantu benshi murahita muhibwira ah ni hehe dore ni hariya du hariya mwebwe mugende hariya uri kureba murahabona ni hariya mwebwe mugende noneho ngiyewe mbaye nigendeye ubwo ngubwo nta kibazo muraza kubwira ubujyo byanjye uranje amafaranga naje ndayagiye urumva tuzaja bureye tujyeye sawa rero reka njye mbe nigendeye sawa nari wowe noneho twagiye twagiye Sasu, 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 Sasu